Kera habayeho umugabo ashaka umugore barabana. Uko umugore we asamye inda, inda ikavamo. Abibonye atyo umugore ajya ku mupfumu. Umupfumu aramubwira ati: "Rero ubwo usama inda ikavamo, niwongera gusama inda uzajye uyuhagiza amata, uyisige amavuta. Ntuzayikoze amazi kandi uzayirinde izuba. Hanyuma nubyara umwana ntazajye ku zuba kandi nawe ntazakore amazi, azajye yiyuhagiza amata, yisige amavuta." Umugore aragenda abigenza atyo. Bukeye asama inda, abyara umwana w'umukobwa, umwana mwiza, arakura aba mwiza. Hagati aho ariko nyina aza gupfa. Umunsi umwe umukobwa yicara mu kirambi, afata intango araboha. Se yari yagiye guhiga. Haza abahungu babiri b'inkubaganyi bavuye gushora inka, bati: "Uriya mukobwa ko bajya bavuga ko adakora amazi, uwagenda akayamutera tukareba uko bigenda." Umwe azana amazi mu ruho, akoramo aramutera. Wa mukobwa ako kanya ati intango, ajya ku irembo yiruka, agenda avuga ati: "Yemwe bahigi bagiye mu buha bwa ruguru, kera nari umuzira amazi, nari mwene Ruringa agahinga i Bugesera." Uko avuga atyo akagenda arigita buhoro buhoro. Ise aho yari ari mu ishyamba yumva ijwi, abwira abahigi bari kumwe ati: "Nimufate izo mbwa amayombo niyumvire." Umukobwa arongera asubiramo ati: "Yemwe bahigi bagiye mu buha bwa ruguru, kera nari umuzira amazi, nari mwene Ruringa agahinga i Bugesera." Uko akomeza kuririmba gutyo agakomeza kurigita. Ubwo ise ahita abwira abahigi ati: "N'uwo ni umukobwa wanjye." Bata ibyo bari barimo baza biruka, basanga wa mukobwa aho yari ari. Bahageze basanga yarigise hasigaye amasunzu. Bagerageje kuyakurura amasunzu arabacika, ararigita baramubura. Hashize igihe hahandi umukobwa yarigitse hamera uruyuzi. Rwa ruyuzi ruza kumeramo igisabo, wa mukobwa akizamukiramo, nuko aragenda yiberamo yigumiramo. Iwabo baba badahari agasohoka muri cya gisabo, akagenda akoza ibyansi, agakubura, agakukira inka, agakora imirimo yose yo mu rugo nk'uko yari asanzwe ayikora, yarangiza akongera akisubira muri cya gisabo. Iwabo bikabatungura cyane, bagera mu rugo bagasanga imirimo yose yakozwe, ariko bashaka uwayikoze ntibamubone. Nuko muri urwo rugo hakajya hagenda abantu, bakwitegereza cya gisabo bakagikunda cyane. Bagera ku mwami bakamubwira bati: "Mwami nyagasani, hariya hari igisabo, nta wundi gikwiriye uretse wowe mwami nyir'u Rwanda." Umwami aza kugira amatsiko y'icyo gisabo, nuko yohereza abagaragu arababwira ngo: "Nimugende mundebere icyo gisabo." Bagezeyo baracyitegereza baragikunda, baragaruka baza babwira umwami bati: "Igisabo nta wundi gikwiriye, gikwiriye wowe mwami nyir'u Rwanda." Yongera yohereza abandi bagaragu ba kabiri, baragenda bagezeyo nabo baracyitegereza, bagaruka baza nabo bavuga kwa kundi. Umwami ntiyashirwa, yohereza n'abagaragu ba gatatu, nabo baragenda bitegereza igisabo, bagaruka intero ari ya yindi. Umwami agira amatsiko cyane y'igisabo, arangije yohereza ba bagaragu ba mbere, arababwira ati: "Nimugende muterure icyo gisabo mukinzanire." Abagaragu baragenda, bagezeyo bagerageza guterura igisabo, igisabo kirabananira. Basubira ku mwami baramubwira bati: "Mwami, igisabo kiratunaniye." Umwami arabagaya, yohereza abagaragu ba kabiri. Abagaragu ba kabiri bagezeyo nabo bagerageza guterura igisabo, baranyeganyeza igisabo kirabananira. Basubira ku mwami baramubwira bati: "Mwami, igisabo cyatunaniye." Umwami yohereza abagaragu ba gatatu. Abagaragu ba gatatu nabo bagezeyo baragerageza baranyeganyeza igisabo, biranga kirabananira. Basubira ku mwami baramubwira bati: "Mwami, ntabwo bishoboka, igisabo cyatunaniye." Nuko hashira iminsi. Bukeye haza umusore, yegera umwami aramubwira ati: "Mwami nyagasani, kiriya gisabo cyananiranye, ngiye nkagiterura nkakikuzanira wazampa iki?" Umwami ati: "Naguha icyo ushaka cyose." Umuhungu aragenda, agezeyo igisabo aragiterura akizanira umwami. Akigejeje mu rugo bagishyira munsi y'ikigega, umwami aramugororera birambuye. Umwami ntago yagiraga umugore, yibaniraga na mushiki we. Bukeye umwami akajya ajya guhiga, umukobwa agasigara mu rugo. Igihe kimwe umukobwa agiye gukora imirimo yo mu rugo, arangije aritotomba aravuga ati: "Ubona iki gisabo cya musaza wanjye kitaza ngo tubohe imitemeri cyo kameneka? Ubona kiriya gisabo cya musaza wanjye kitaza ngo twoze ibyansi cyo kameneka?" Umukobwa uri mu gisabo nawe aramusubiza ati: "Kireke, harimo urutoki rw'urutunda, yaza yakurusha." Umukobwa aramubwira ati: "Ngwino undushe." Wa mukobwa ava mu gisabo araza, baboha ibyibo aramurusha, bacunda amata aramurusha, boza ibyansi aramurusha, bariyuhagira aramurusha. Barangije umukobwa yisubira mu gisabo. Wa mukobwa hashize iminsi abwira umwami ati: "Mwami, muri kiriya gisabo harimo umukobwa mwiza, uzaguma aha ngaha wihishe mu kiraro, nzamuhamagara aze. Nagera aha ngaha uzagende ugiterure ugihishe, azabura aho yihisha maze uzamufate umurongore." Bukeye umwami abigenza nk'uko mushiki we yamubwiye, aragenda ajya mu kiraro yikingiranamo. Wa mukobwa aragenda yicara iruhande rwa cya gisabo, arangije atangira kuvuga ya magambo. Aravuga ati: "Ubona kiriya gisabo cya musaza wanjye kitaza ngo twoze ibyansi cyo kameneka? Ubona kiriya gisabo cya musaza wanjye kitaza ngo tubohe imitemeri cyo kameneka?" Undi aramusubiza ati: "Kireke, harimo urutoki rw'urutunda, yaza yakurusha." Umukobwa aramubwira ati: "Ngwino undushe." Umukobwa ava muri cya gisabo araza, batangira gukora imirimo nk'uko bari basanzwe babigenza. Undi nawe ava mu kiraro aragenda afata cya gisabo arakirukankana, aragenda aragihisha. Barangije imirimo, wa mukobwa agiye gusubira mu gisabo ashaka igisabo arakibura. Nuko umwami ahita amufata ubwo aramurongora, barabana, barabyara, baratunga, baratunganirwa. Si jye wahera hahera umugani.